Kubyisubiza cyane kabisa. Aha. Eh. Ngo Rayon mwaguze neza. Rayon naguze neza, mfite uwitwa Pizarro. Ngira ngo uramubona, maestro. Umusa. Apana. Match ya shampiyona iheruka kuberamo hano, ikipe ya APR yarabagaraguye ibitego 3-0. Nicyo gihe cyo kwihorera. Iki ni cyo gihe cyo kwihorera. Revenge. Ubushize yaratugaraguye, uyu munsi ni revenge. Ni ugukandagira twikomeza. Yangaraguye ndafite abakinnyi. Ubu mfite intwaro. Ariko ngo ntibaramenyerana. Ntibaramenyana, ariko basanzwe ari abakinnyi. Ntabwo baje bari abanyonzi, bari abakinnyi Ariko n'ubundi. baranabizi ko unabajije abafana ba APR, ubabajije ati iki gikombe mugiheruka gihe ki cya Super Cup? Cya Super Cup. Ntabwo bakubwira igihe bagiherukira, ko nta nubwo babizi. Kuva bahura natwe barabizi, ni ugukandagira twikomereza. Ibi rero, iki gikombe ni icyacu n'ubu, ni akazi kacu, tugiye kwisubiza ibyacu kabisa. Ni revenge, ni 2-0, dukomeza. Ni 2. Ni 2 ku 2 busa ku kabisa. busa, ni 2-0, ni manake nini? Ni 2-0. Ni 2-0, 2-0 manake. Sasa 2-0. 2-0. Lion Sport. Umusa. Lion Sport kabisa. Murenza Budara 2-0. wamuvugaho ijambo ki ubu aka kanya Yewe, Murenza wamukwegera? Budara, ikintu amuvugaho, araramuka agarikiye APR, ahita afata ikipe imyaka 4 rwose. Ni ukumwubakira Sibyo? sitade ahubwo, ni ukumwubakira Araramuka sitade kabisa. tugaraguriye APR, bahita bamuheza ikipe. Ekipe ya APR nta bakinnyi yigeze yongeramo. Mu gihe mwebwe abakinnyi batandatu mwongeyemo, ubu aka kanya bafite ibyangombwa byemerewe gukina. Ariko abantu baravuga bati nubwo ari abakinnyi beza, ariko icyo kumenyerana gishobora kuza gukora kuri Rayon Sport. Icyo kumenyerana ntabwo cyadukoraho, kubera ko dufite umutoza mwiza. Abenshi bavuga ko arabazi, yarabazanye, yarabatoje, kandi nta mukinnyi w'umwana urimo. Ubwo rero ujya kuvuga ngo kumenyerana, ngende ndumva abakinnyi bamaranye hafi icyumweru bakorana, Wafata umukinnyi ndumva umaze nta gutsinda, kibazo. gukina imikino 52 niyo amaze gukina muri Confederation no muri Champions League, ukamubwira ngo akeneye ikintu cya experience. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo umukinnyi ufite amateka ya mbere mu kibuga ni uwa Rayon Sport hano muri iki kibuga, niwe musitari urimo. None se ubwo ni gute uvuga ngo ntabwo aramenyera? Amenyereye icyo bita derby icyo ari cyo, nta kintu cyo kumwigisha gishyashya, ni ibintu asanzwe afite. Rero ni akazi aje gukora gusa, amenyereye, ni ugusoza. azi no match ikivuze icyo ari cyo. Côté faible muri APR, ahantu ubona idakomeye, uvuga uti aha hantu tuhanyuze biragenda neza, ni hehe? APR. Ahantu ubona yoroshyeje. APR ngewe mbona kwa Ruboneka ari Oya, umusaza. yoroshye mu izamu, yoroshye mu Ari izamu, kwa yoroshye mu izamu. Pierre. Pierre ntabwo ari Kabisa. umuzamu rwose watunanira kumwinjiza igitego. Asumani avuyemo hari adatsinze igitego, ubwo sinzi uwo muzamu icyo yaba. Oya, Pierre ubuzamu bwe rwose burakemangura, Rwose nabizi. Niho Kandi ikindi, APR twebwe yoroshye. dufite, urabona ubushize abazamu bacu ntago bari bameze nk'abantu bataragira concentration, ariko ubu ngubu Kwizera turamwizeye cyane. Pave Kwizera wacu ntabwo ameze nka Paveri byadukorewe ubushize kuri no match, sibyo? Twizeye rero kuva dufite umunyezamu twizeye, uzi derby icyo ari cyo, asanzwe azikina, arazimenyereye. Akazi gasigaye ni ugukomeza, nta kindi. Prediction yawe urabona ari bingahe? Ni 2-0 Ni nk'uko 2. nabikubwiye. 2-0. Bibiri bya Rayon Ibitego 2 Sport ku ku busa bwa Umusa, wowe ni APR. bingahe? Ye, ni 2-1. 2-1. Reka mbareke mujya gukurikirana na match y'abagore irimo igiye gutangira Urakoze gatoya. cyane, Tuze gusubira nyuma ya match, Umusa. Umusaza, Yes, ngira ngo aba ni abakunzi ku ruhande rwa Rayon Sport. Reka nkomeze ngende, Emi akomeze agende inyuma, ndebe ko mbona no ku ruhande rw'abakunzi ba APR ubona kabisa hano kuri stade. Umusa, uri umukozi wa APR? Ndi umukunzi wa APR cyane. Waje uturutse? Naje nturutse Kicukiro. Kicukiro. Eh. Ko mbona umeze nk'umuntu udafite ubwoba? Agenda Ufite ubwoba bikora, bareyo agenda muraganira akizeye. ukabona bari gushamburiye. Njye ntabwo mfite igikombe, turagitwara, ndabyizeye rwose. Urashingira kuki? Ye, dufite abakinnyi bakomeye cyane. Watara agomba kugiterekamo icya mbere. Rayon Sport ariko nayo ngo yaraguze. Yaraguze, ariko haracyari vuba, ntabwo abakinnyi baramenyerana. Hariya harazamo guhuzagurika cyane. Ikipe yacu tweramenyeranye 100%. 100%. Turaza kubikora neza cyane rero. Ni igikombe mudaheruka, mutajya mugiraho amateka meza. Urabona uyu munsi amateka ashobora guhinduka? Amateka arahinduka cyane, biragaragara, kandi buri wese ngira ngo ari kubibona. Turaza kubikora neza cyane, turagitwara. Ubushize mwatsindiye Rayon Sport ibitego 3 hano muri shampiyona. Urabona bishobora kwiyongera cyangwa birajya hasi? Ntabwo birajya hasi, ahubwo bibaye ngombwa byakiyongera cyangwa se bikaba n'ubundi 3. We nakumvisha urumuri. Hey, kubesha wallahi. Ushatse kuvuga iki? Wowe uri umureyo, uri umufana? Imbere cyane. Imbere cyane. Lion. Muje kwisubiza ibyanyu. Ibyacu byanyazwe biragaruka uyu mugoroba. Urabona mushingira kuki kugira ngo uyu munsi ikipe ya Ahubwo APR se niki bafite? Yannick Bangala uramuzi? Ndamuzi. Litombo niwe tuje kubwira ngo Niwe muje. Ngwino, karibu, karibu. Urabona- Bamwita Litombo. Ujya umwumva? Njya mwumva. Ibigwi byo urabizi? Ndabizi. Urakoze cyane. Kuba ntago ubona kuba abakinnyi ba Rayon Sport bataramenyerana, icyo kintu gishobora kuza kuba? Kuba bataramenyerana, hamenyera ikibuga. Amenyera ikibuga. Yes. Bingahe? Urabona ari bingahe uyu munsi, ni bingahe? 2-0. Ibitego 2-0. Turaza kongera Nyuma duhure. ya match ndaguhiga, ndaguhiga. Uze Ndaguhiga, tubonane, uze tubonane, ndaguhiga. wallahi, nawe ndahari. Ubu se bimeze biti? Imyaka myinshi nawe uri umureyo. Uyu muntu twariganye ku kigo iwacu, ukina umupira mwiza cyane. Yego. Bimeze bite se? Ni amahoro. Aha muri stade uri inyuma y'iyi ekipe? Njyewe ndi umukunzi w'ikipe ya Rayon Sports. Ikipe ya Rayon Sports. Yego. Ubu aka kanya ubushize muheruka kugaragurirwa na APR ibitego 3-0. Uyu munsi murabona iki gikombe kiri bujye mu bindi, kuko ibiheruka nimwe mu bifite. Kirajya ku bindi. Urabona ari bingahe? Ni ibitego 2-0. Urashingira kuki? Ndashingira ko uko byagenda kose hari abakinnyi twongeyemo, kandi n'abari bahari bazi agaciro k'iki gikombe. Ubuyobozi buriho ni ubuyobozi buzi kubana n'abakinnyi, buzi kubana ndetse no kubategura. Twizeye neza yuko uburyo babateguyemo biraduha amahirwe yo gutsinda, tugatwara iki gikombe kikajya ku bindi. Ku kijyanye n'abakinnyi bo ni sawa, ariko se ntabwo ubona ko kuba ari abakinnyi bamaranye icyumweru bataramenyerana bishobora kutaza kubatonda muri iki kibuga? Birumvikana ibyo uvuga, birumvikana, ariko burya umukinnyi yari mukuru afite experience, yarakinnye amaderibi, yarakinnye Champions League n'ama Confederation Cup, aba yaramaze gushyira ibinya mu maguru, aba yaramaze kumenyera ikibuga icyo ari cyo. Ntabwo byabagora kubera yuko kuba barakinnye imikino mpuzamahanga myinshi ntabwo byabagora kwiyadabuta guhuza n'abandi. Ubu aka kanya mu kanya nakoze ubushakashatsi nsanga Rayon Sports ku isi niyo yonyine ikoze impinduka muri uku kwa mbere, guza abakinnyi 6, ifite ubuyobozi bushya, yirukanye umutoza, niyo yonyine ifite agahigo kuri ino si. Ntabwo ibyo bintu urabona bimeze bite? Ese Murenzi Abudara we wamufata gute? Wamubwira irihe jambo? Murenzi Abudara ikintu namwisabira, namusaba kuba umuyobozi nk'uko yabaye umuyobozi mu nzego za leta, afata ibyemezo nta atajagaraye cyangwa ajya kugisha inama mu bantu benshi. No muri Rayon Sports aba umuyobozi uhamye ku ijambo rye, yenda abajyanama ni ngombwa, ariko yo kujya hirya cyane ngo ajye gushakira inama mu bantu bari hirya no hino. Ikindi namusaba gukomeza guhagarara ku ijambo rye nk'umugabo, kandi tuzi neza ko ubwo Rayon Sports yavaga i Kigali ikajya i Nyanza yarayifashije kandi hari byinshi yagezeho. Twizera ko n'ubu ngubu atavangiwe mu mupira bijya bibaho, atavangiwe tuzi neza ko hari aho yayivana aho yayigeze. Yari yahawe igihe kigera mu mezi 3 yo kuziba inzibacyuho. Ibyo abakoreye muri ano mezi 3 abura iminsi mikeya ngo arangire, wamuha amanota angahe ku ijana? Ngereranyije namuha amanota 60%, kuko hari abakinnyi yongeyemo nibyo koko, kandi n'abo batandukanye neza, ntabwo batandukanye bazajya kurega iyi kipe. Ubu aka kanya urabona ariwe muyobozi aramutse abatsindiye ikipe ya APR akabaha iki gikombe, urabona ariwe muyobozi ukwira ikipe ya Rayon Sports? Oya, muriya ntabwo njya ntwarwa n'amarangamutima. Murenzi ni umugabo nemera kandi nkunda, ariko kuri ubu ngubu bibaye kumbaza ngo amahitamo yawe ninde muntu wumva wayobora Rayon Sports agashyikirwa, nahitamo Retired Jean Fidele. Retired? Yego. Nicyo ujya umukumburiraho Retired? Ni umugabo uri seriye kandi ni umugabo udakunda akajagari. Udakunda akajagari. Yego. Nkureka wigendera urabona ari bingahe? Ibitego 2-0. 2-0. Abareye ko 2-0 ko mwabihuriyeho. Reka nkushimire nkwifuriza amahirwe masa tuze gusubira muri stade. Murakoze cyane. Yes, ngira ngo murabibona aba ni bamwe mu bakunzi ba Rayon Sports ndetse na APR, ubona kabisa ingamba ari nyinshi. Tugiye kugenda tubakurikiranire uko ama ekipe ari bugere hano. Amakuru mfite na yuko ekipe ya APR igiye kuza muri bisi yabo nshya. Nibwo bwa mbere igiye kuza hano kuri stade muri bisi yayo. Tugiye kukwereka uko ama ekipe agiye kugera hano, tukwereke warm up, tuze kuganiriza abakunzi b'umupira mbere yuko umupira uri buze kuba urangiye. Ariko nkwibutse ko amakaro meza n'ahandi ni muri Raguruwari Trading Limited, niho hantu hambere honyine wakura amakaro meza cyane. Ikijyanye n'ibikoresho bya electronique, gana D&I Electronique, urahakura ibikoresho byiza, urahakura amafirigo meza. Umusore bimeze bite? Muze ngwino nkubwire. Bimeze bite? Umeze neza? Ndakubona. Uje gushyigikira iki? Ndahangarwa na Rayon Sports, na Rayon Sports yanjye. Uri umureyo? Ndi umureyo. Uri umureyo? Ariko njyewe mugiye kubanza kundahangarwa. Kundahangarwa. Banza ujyane ujye kuyifana nta n'ikibazo. Ni bingahe urabona mutsinda bingahe? Indahangarwa. Iki gikombe kirataye kabarondo. Naho ku kijyanye na Rayon APR ni urucabana ni 1-0 Kasumani. Okay. Abuduru. Umwaka mushya, uyu mwaka twarabonanye. Uyu mwaka twarabonanye. Bana ariko twabonanye mu mwaka washize nawo twari turi muri strago mbi cyane, ariko ubu twongeye mu mwaka mushya wa 2026 turyoshe Rayon Sports ivuguruye iryoshye. Ngo muje kwisubiza ibyanyu kuko iki gikombe ibikombe bibiri by'amahoro biheruka nimwe mu bifite. Uyu munsi none urabona bimeze bite? Urakoze cyane, ndakubwira ngo nkuko umubimbajije ati tugomba kwisubiza ibyacu, nkuko Rayon Sports ubundi n'ikipe y'amateka rugomba gutwara ibikombe bifite agaciro kandi biremereye biri ku rwego. Super Coupe n'igikombe kiruta ibindi, kandi urabizi kuko na APR nayo irabizi, yaravuze ati kabisa. Aba Rayon Super Coupe ni ibintu byabo. Bari kuvuga ati wabatsinze ntaho yagiye ubushize, Watara ntiyari yakinnye, Mameri Dawu ubu ngubu ameze neza, bano ba Dawuda bameze neza, bakiwana uko arababonye mu gikombe cya Ndabyumva ngo barakize bose ngo na ba Medi bose, ariko twe nta kintu bitubwiye. Mu gihe mwebwe mu Nzove navuga ngo mwongeremo abakinnyi benshi ariko bataramenyerana, icyo kintu cyo ntabwo bakibateye nk'abareyo. Uriya mutoza w'Umufaransa namukunze cyane, yavuze ngo umukinnyi niyo wamuvana mu ndege ari umukinnyi uzi gukina, uzi ibyo akora, uzi inshingano ziwe, iyo wamuvana mu ndege uwo munsi yarara akinye. Icyumweru bamaze iminsi bitoza ntabwo ari gitoya. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport iriteguye, kandi abakinnyi ba Rayon Sport bashyashya yaguze ni abakinnyi bakinaga, ntabwo ari abo yatoraguye nk'uko abantu babivuga, nka ya kipe nyine urabizi muke wanjye abavuga ngo twarokirisa abasaza, ariko nagira ngo mbamare impaka ko hano tugiye guca impaka kuri stade. Bavuze ngo nibo bayitsindiramo bonyine. Ubu ngubu ikipe stade umukuru w'igihugu yatwubakiye ni ubururu n'umweru. Ubu ngubu nk'uko babibonye nta bukeye, nazindutse cyane. Abatangaje ko ngo wadutsinze n'abagiye ngo Watara, ndagira ngo mwereke ko atongera gutera mu izamu rya Kwizera, kandi dufite hari urukuta hariya namenesamo kuri mukongomani umeze nabi cyane hariya bigendere. Ubu aka kanya Murenzi yabaha kino gikombe cy'amahoro, nkawe Murenzi yabavuze iki ku bakunzi ba Rayon Sport? Urakoze cyane. Murenzi n'ubundi yarafite, n'ubundi nta muntu wari wakamuhize mu baperezida bose bayoboye Rayon Sport. Murenzi Abudala n'ubundi yarafite amanota meza na mbere yose, twaramwifuje kandi twaramubonye, turanamufite. Abarabizi neza icyo Rayon Sport ishaka. Yaje avuga ati maze iminsi naraje muri mu gahinda amarira menshi, urabizi ibintu twagiye tuvuga, bamwe tubibegekaho baragenda, urabizi. Ariko nagira ngo mubwire ko Murenzi Abudala iki gikombe agomba kukiduha, kandi tukamwereka kuko akagaragariza Abanyarwanda kuko ari we wari ukeneye muri football kugira ngo yigishe umupira, aheshe ishema Rayon Sport nk'uko ikipe ayizi neza. Urabona ari bingahe noneho tanga? Ibitego bibiri barabizi rwose do peace bibiri bibiri Stade noneho ko muri guhurira kuri bibiri ra umupfumu ari cyo. Ndakubwira ngo ibitego bibiri, burya ikipe yitsinze ibitego bibiri, igitego kimwe benda baravuga ngo mwamusitayeho, ariko ibitego bibiri ikipe uba wamwemeje ukamweruka mukubita n'amapoto menshi cyane. Reka ngushimire dusubire nyuma ya match. Asikoze cyane.